bavuze uko bavuze nyuma y'uko Yesu avuga. Haleluya. Yesu yaravuze haravuga ngo nzakugirira neza, nzakurengera, nzagutabara, nzabana nawe, nzagushyigikira. Haleluya. Hanyuma nyuma y'uko avuze ibyo byose nzaguha ubugingo, andi majwi yose yaza ntuyaha agaciro. Amen. Haleluya. Ntuyaha agaciro. Umwami w'abantu, umwami ukomeye, umwami w'imbaraga. Haleluya. Utarwanisha amasasu, haleluya, nta grenade akoresha. Oya, Yesu ni umwami w'abantu, akoresha imbaraga, kandi izo mbaraga akoresha azikoresha bucece. Haleluya. Akoresha akwiriye gukora Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Imana y'amahoro ihimbazwe, Imana y'amahoro ishyirwe hejuru. Imana ishimwe. Reka guterwa ubwoba n'ibyo ubona biguhagaze imbere. Hari umwami uri hejuru ya byose. Haleluya. Nubwo bihagaze, nubwo bibukanuriye ko mu ijuru. Haleluya. Hari umwami w'abantu, uwo nguwo niwe ufiteho ububasha, niwe ufite ijambo cya nyuma ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Ndakunda kubwira abantu ngo Imana ishimwe ko urubanza rwacu rufitwe na Data wa twese. Haleluya. Mbese umwanzuro w'urubanza ufitwe na Data wa twese. Nta muntu washyiraho umwanzuro ntabwo ngushyize ngo mbese ngo byanzuye gutya Data wa twese atabisinyiye. Kirazira kikanaziririzwa, bajya banzura, bajya bavuga, bagashyiraho amategeko, bagashyiraho iki, ariko Data wa twese ni utera kashi akavuga ngo ndabyemeye. Haleluya. Nibigere kuri we. Imana ishimwe. Haleluya. Iyo atabyemeje uyu mugabo witwa Uwiteka ntabwo. Amen. Haleluya. Kuriya n'ibibaho aba yabyemeye. Nagira ngo mbabwire umuntu w'Imana, Imana ntabwo ibimubaho byose Imana ikabyemera, haba harimo inyungu z'Imana. Haleluya. Kandi nyuma y'icyo kibazo Imana yemeye ko kikubaho, nyuma yacyo haba hari inyungu zawe nanone. Amen. Haleluya. Ndakubwira abantu ngo Imana ntabwo ahantu idafite inyungu ihashyira igishoro. Ntabwo Imana igishyira igishoro ahantu itazabona inyungu. Imana nitugirire neza. Amen. Imana ishyira igishoro cyayo ahantu ibona inyungu. Imana itugirire neza. Haleluya. Hari igihe ubona kugeragezwa kwawe bizatuma nyuma yo kugeragezwa hari abantu benshi bazakira ku bwawe. Bamwe uyu muntu nageragezwa gutya mwaramuka mugiriye neza, imitima y'abantu myinshi izakira kubwe. Hanyuma ikavuga iti wakigeragezo we ngaho genda. Kikaza kikakugeraho rimwe na rimwe. Abantu nyine kubera ko tugira intege nke tukivugota Mana kuko ibi ngibi kuko ubyemera kirabyemera. Amen. Bitewe n'inyungu ifite nyuma yaho. Imana ishimwe. Haleluya. Ntabwo uhagaze umuntu iteka ikigerekana mugira ibibanza. Haleluya. Imana ishimwe kandi Imana ihimbazwe. Nyamunda kubwira abantu nkabavuga ngo urahirwa wowe ugeragezwa kuko Imana ishaka. Amen. Wowe ugeragezwa kuko Imana igize gute ishaka. Hari n'abageragezwa kuko Imana idashaka. Imana itugirire neza. None se ubu ngubu iyo umuntu agiye hariya epfo akiba bakamufata bakamushyira muri gereza, ntaba agiye mu kigeragezo cya gereza. Ubwo si cyo kigeragezo Imana kirimo. Imana ntabwo ikirimo kubera ko niwe wakihamagariye. Imana nitugirire neza, niwe wakizaniye. Imana idutabare. Ngira ngo mbabwire ngo niba warabonye abandi bariho neza, ukabona bariho neza, hanyuma warangiza ukavuga uti nanjye nkwiye kubaho neza gutya, ugafata umugambi, ugafata amafaranga ya banki utasenze, Imana ikuyobora inzira. Ikubwira ati mwana wanjye ubigenze gutya, ubigenze nyura ahangaha, ubigenze kuko Bibiliya ivuga iki? Iravuga ngo abayoborwa n'Umwuka nibo bana b'Imana. Haleluya. Kavuga ngo nzabayobora inzira bakwiriye kunyuramo, ngo kandi iyo ngiyo niza bibatunganye. Imana ishimwe. Ukagenda ugafata amafaranga abandi wayazana kubera ko nta nzira z'Imana zirimo, agapfa ubusa. Ejo aho bavuye kuyaka bakaba bateyemo. Iki kigeragezo nubwo
umuhungu warakihamagaye kuko wayaze utagishije Imana inama, utagishije Imana inama. Imana itugirire neza. Haleluya. Nagira ngo mbabwire ngo birakwiye ko ibintu byose tugisha Imana inama, kuko Uwiteka niwe utugira inama. Nyuma yo kutugira inama nta ngaruka zibaho. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Nyuma y'uko Imana itugiriye inama nta ngaruka zibaho. Niyo bagize ikibazo urayibwira ngo Mana, ibuka ko ari wowe wabimbwiye, ibuka ko ari wowe wabivuze, ibuka ko ari wowe wabigenje. Mbese ukagira ingingo ikurengera. Ariko iyo utagishije inama Imana, nta ngingo uba ufite ikurengera. Imana itugirire neza. Amen. Haleluya. Haleluya. Munyemerere mwirinde kurangara, tugenda uko byagenda kose. Njya nkunda kubwira abantu ngo inyanja ntabwo ijya imenya kwitamika. Amen. Ntabwo ijya imenya kwitamika, kandi nta ijambo ryose rivugiwe mu nzu y'Imana yashaka aba ari umuntu uteye ikorasi, burya ibifite ikije kukubwira ni ukuri kwiyera yo mu ijuru. Buriya niyo umuntu yihandagaje agatera haleluya, haleluya iravuga ngo Imana ishimwe. Haleluya. Iyo atera haleluya uhita wibuka iby'Imana nawe yakoze, hanyuma ugashima Imana, nawe bikahita bigutera gushima Imana. Haleluya. Nta kintu na kimwe, nta jambo na rimwe riza rivugirwa mu nzu y'Imana ngo riza ribabuze. Byanze bikunze ushobora no kuryumva ukumva we ntibikureba, ariko burya hari uwo biba bireba. Imana itugirire neza. Amen. Ariko nawe wabyumva ukumva ntibikureba, ntabwo bikwiye kubitesha agaciro. Amen. Ushobora kuba bitakureba uyu munsi, ariko ejo bundi bikaba byakureba. Amen. Hanyuma ukazibuka ko wabyumvise. Imana nitugirire neza. Amen. Haleluya. Turashimira Imana igira neza itarobanuye ku butoni. Turashimira Imana ababyeyi bakabaye bafasha guhereza Imana icyubahiro, kubera ko Kristo yaduhaye ijambo. Kristo yaduhaye ijambo. Umunsi wa none natwe turahagarara imbere y'ubwoko bw'Imana tukagira icyo kuvuga. Amen. Ubundi ntabwo twabarwaga, ntabwo twari mu mubare, ariko Yesu aje aravuga ngo naba ngabo. Haleluya. Imana itugirire neza. Imana niturengere. Ndavuga ngo aho ngaho niho uburinganire bwaturutse hari. Yesu aje, yaraje mbese afata abagabo n'ababyeyi bose abaha ijambo rata. Haleluya. Uyu munsi wa none kubera ko Yesu ari utanga ijambo, umwana w'umukobwa arahagarara hariya akuzura umwuka wera akavuga. Haleluya. Kubera ko Yesu ari utanga ijambo, umubyeyi akavuga kubera ko ari utanga ijambo, kubera ko Yesu ari utanga ijambo. Turashimira Yesu rero watanze ijambo. Amen. Haleluya. Imana ishimwe rero ko ari Imana y'urukundo kandi ko ari Imana nziza. Amen. Haleluya. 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 Nyuma ntukurwe umutima n'ibyo ureba. Haleluya. Aho kuzakurwa umutima nuko Kristo atakiri muri wowe. Yego. Ntukurwe umutima n'ibiri kukurwanya, aho ukurwa umutima nuko Kristo atakiri mu mutima wawe. Niwumva Kristo ari muri wowe. Haleluya. Mbese wazunguza wakwicunda ukumva haleluya, imbaraga z'Imana cyangwa se amavuta y'Imana aracyari muri wowe, ujye uvuga ngo umva wakibazo. Ntuntere ubwoba, kuko hejuru y'imbaraga zawe hari imbaraga z'Imana. Haleluya. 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 Imana y'amahoro ihimbazwe, kandi Imana y'amahoro ishyirwe hejuru, kuko ni Imana idukunda, ni Imana itwitayeho, ni Imana iturwanira intambara iz'iburyo n'iz'ibumoso, izo tuzi n'izo tutazi. Amen. Haleluya. Imana nyine iratungurana. Nanjye yari bizi nyine ko uyu munsi nanjye nzaba ndi hano. Haleluya. Mu bantu se Damiye yatumiye cyangwa pasiteri wagira ngo jyewe ndimo, reka Yesu nanjye yantuyemo. Imana ishimwe. Haleluya. Yagira ngo nanjye uyu munsi wa none ibyo murya nanjye biryeho. Ubwo nyine kwipura mwari kurya mumenye ko ari buveho ikirenge cyanjye. Imana y'amahoro ihimbazwe. Haleluya. Turashimira Imana rero igira neza, turashimira Imana irinda, turashimira Imana itanga urubyaro.
nimbivuga ntagira uwo bigusha. Ndabizi iminsi ya none irakomeye kubera ukuntu isi dutwaye, kubera ukuntu isi idutwaje igitugu. Abantu benshi ntabwo bari gukunda abana, ariko mu mwigisha Imana yaduhaye irata harimo n'abana. Haleluya. Mwese wa none umuntu wabuze umwana nta kintu na kimwe wamuha ngo kimunezeze, nta na kimwe, ntacyo. Nubwo wamuha etaje nka 10 cyangwa 20 mu mujyi wa Kigali, ntabwo yaseka, ntiyanezerwa abona muri ibyo bipangu cyangwa muri izo etaje nta mwana uri. Bishatse kuvuga ngo umwana ni imari rero ihenze, iruta izindi mari, kuko uvanga nta muntu wava mu Rwanda ngo ajye muri Zaire cyangwa muri Kenya cyangwa yajya ngo azane umwana Imana itamuhaye. Amen. Impano nyinshi zitangwa n'abantu, umuntu akakugarira utagira inka, umuntu akayimugabira agatunga, ejo ugasanga afite inka 5-6 mu rugo atagiraga n'imwe, kubera ko mwene se cyangwa se inshuti ye yamugabiye. Ariko ninde se yakugabira umwana niyamuguhaye ngo abane nawe? Ntabwo akunezeza nk'uwo wibyariye. Iyo ukomye gato ariko ngo ntiyambyaye, hanyuma nawe ukavuga ngo nuko ntamubyaye. Impamvu asuzugura nuko ntamubyaye. Imana ishimwe ko Imana itanga urubyaro. Haleluya. Nyuma itaruhaye ntabwo nje kukomeretsa, ariko ndashimira Imana itanga urubyaro. Ni ukuri igatanga urubyaro. Ni impano yanditse muri Bibiliya ivuga ngo hahirwa ufite ikiremwa kibuzuye. Amen. Ntabwo yavuze ko hahirwa ufite inka nyinshi, oya, hahirwa ufite ikiremwa kibuzuye. Imana ishimwe ko yatanze abana, kuko abana ni itorero ry'ejo hazaza. Imana ishimwe. Ndashimira Imana y'amahoro rero, ni ukuri niyo gushimwa kandi niyo guhimbazwa. Igihe cyose uzanyumvana ijambo rivuga ngo ndashimira Imana, mba numva birenze ubwenge, mba numva birenze uko ndeshya ntekereje ibyo Imana yankoreye. Ntabwo biba byoroshye. Urumva nyine niba nje gushaka, niba nje kuba hano i Muhanga, hari n'ahandi nabanje, ntabwo ariho nigiye kuba gusa kubera impamvu z'Imana. Imana iracyanzengurutsa nk'uko yazengurukije Abisiraheli, ariko uko byagenda kose hari abageze i Kanani, abihanganiye mu rugendo bagezeyo. Hanyuma amen, haleluya. Abatarihanganye baguye mu rugendo, baguye mu nzira. Imana itugirire neza. Rero birashoboka wowe wenda waba waragize amahirwe ntube warazengurutse. Ubugewe iwacu kavukire iwacu ni mu karere ka Gisagara. Yamagurukije mfite abana 5, mufite 9. Hanyuma muri ubwo butayu bwose nagenze, nyine yagiye impamvu uwo mugisha w'abana. Ntiyamaye uw'amatungo, ntiyamaye uw'iki, ntiyamaye n'uw'amazu ndacyakodesha, n'ubu nakodesheje. Hanyuma rero iyo abantu bashyize mu bwenge bwabo batari kubundi injiji ziraguye. Ni gute umuntu abyara akodesha, akabyara rimwe, akabyara kabiri, akabyara 3, 4, 5 agikodesha? Ubundi ubwo bwenge, iyo ni imibare. Hari umuntu wamamagara arambwira ati atari kubundi reka nkubaze, ubundi ugira imibare? Ndamubwira niye. Ati wowe iyo ndebye mbona nta mibare. Ni ukuri kose ibyo uvuze ni ko kuri. Iyo mibare ngewe iyo utekereje nayo ngira, ntabweshye. Hanyuma abandi barambwira ati ariko wumva utarinjije. Ni kubera iki? Ati iyo utarinjije ntabwo utekereza ku byaha utagira aho. Ndababwira nti ni ukuri kose ibyo muvuze ni ko kuri, ndinjije, kuko ubwo bwenge mutekereza ibyo ntabwo mfite. Ese ndabeshya se? Reka buriya abantu nibavuga ukuri ntuzahakane. Ese kuko ubu ushyize mu wumva ndarinjije. Ariko rata ndashimira Kristo. Haleluya. Uvugana nanjye ngo nzabana nawe. Haleluya. Kuba ngo nzabana nawe, ngiye kuza kuba inama uzababona. Uzababona nyine. Hari abazatanga bagati ahuri. Ariko amen, haleluya. Ntabwo ndinjije nk'uko abantu babitekereza. Ntabwo ndinjije. Niko Yesu yabishatse.
uko Yesu yashatse kugabira muntu runaka. Nigeze kubwira pasiteri na dogiteri amereye nabi nagiye kubyara, arambwira ati niko wanjishiwe, kuki undi abantu b'abakene rimwe mukunda kubyara ngo biterwa n'iki? Ndamubwira nti niwo mugisha Imana yaduhaye. Ndamubwira nti rero buriya dogiteri ntundenganya, wowe yaguhaye umugisha w'amafaranga, jyewe umpa umugisha w'urubyaro. Hanyuma si yiza kuguha umugisha w'amafaranga nanjye kamuha amafaranga n'undi kamuha amafaranga, wari kuba dogiteri dogita abandi. Aravuga ngo none ko abadogiteri babuze ngo kumubona bagiye kubura mu. Ndamubwira nti babiri wabyaye uzabarera, ubarereshe ubutunzi Imana yaguhaye bw'amafaranga, bakure bige baminuze, hanyuma baze badogita abandi. Nibyo ntibizaba bihagije, ariko bizaba bitwaye. Imana itugirire neza. Amen. Hanyuma rero ubwo nyine ndi umwe mu bagore banditse amateka, haba mu mudugudu, haba mu kagari, haba hehe, ndi umugore wanditse amateka kwa muganga. Kumwe bavuga ngo uraboneza urubyaro cyangwa nturuboneza, ntabwo birirwa babimbaza, barabizi ko ntabikora. Narabwiye ni jyewe umubare w'ababoneza urubyaro sindimo. Niba ari ubujiji n'ubwo mumfate nk'ikigoryi, n'ubundi nta muryango ubura ikigoryi. No mu gihugu cy'u Rwanda mumfate nk'umugore utagira ubwenge. Narabyemeye. Hanyuma rero hagati nyine nakundi wemeye ku ikigoryi, hanyuma bahita banyita izina barambwira ngo ndi inzobere. Ntabwo nta kibazo. Ubu ngubu ntabwo kwa muganga i Nyanza kuri hopitali najyayo ngiye kubyara ngo hajye umuganga unyita, kandi inzobere yaje. Bahita babwirana ati ya nzobere yaje. Baba bakinyibuka, urumva, baba bakinyibuka. Nuje ari mushyashya bahita bamubwira ati uyu mugore ni inzobere, nugiye kunkurikirana ahita amubwira ati ariko urashya wawe, uwo nguwo ko ari inzobere ko abimenyereye. Haleluya. Ndashimira Kristo kanterera naraba. Hanyuma narababwiye rero munyise inzobere. Nibyo mfite inzobere. Ubu ndeba ngendana n'inzobere. Ibyo mutakora warabishoboye. Nanjye rero sinjya mbabwira ngo umuganga nyine mbana na Yesu wenyine. Icyakora abaganga babonana nanjye mbabwira nti mufashe uruhinja. Ndashimira Kristo ra. Haleluya. Ntabwo ajya neza abo bantu, ntabwo yareba amagambo baba barimo ngo agire no kubaneza. Imana ishimwe. Ni umukozi w'umuhanga. Nkunda kubwira abantu ngo Imana nakabigira kabizi harya imboga kanze. Haleluya. Ni muhumuri. Imana iteza ikibazo cy'uko kizakemuka, ibizinzi bizanyuramo kugira ngo igikemure. Imana itugirire neza kuko ni Imana itabura iki? Itabura inzira. None umuntu yabura inzira. Imiryango yakureba ikabona ikigo rye nk'uko babibona. Ariko nagira ngo nkubwire ngo Yesu, haleluya, uko abantu bakubona siko Yesu akubona. Nabwiye ngo hahirwa ugeragezwa nk'uko Imana ishaka. Uwo muntu arahiriwe, afite amahirwe 100%. Niba ugeragezwa nk'uko Imana ibishaka, Imana ishimwe. Kuba banuka, kuba bangira gute, ibyo nta kintu bimbwiye. Nabwiye ni Mariya, nta kintu bimbwiye, nta kintu mpindukaho. Turanye iki? Nabwo nako ubundi umurantuka. Ibitutsi mu ntuka bitume nduka icyo namize. Nta kintu byampindura mu ntuka cyangwa mu byihorere. Imana ishimwe. Ndi mushima Imana rata. Haleluya. Kugira ngo nubyumvise bitagira aho mujyana, ndashimira Imana. Ejo bundi ndwaye ndi mu bitaro, umuntu yaraje aje kunsura, arambaza ngo ibyiringiro byanjye ni ibihe. Ndamubwira nti ibyiringiro byanjye nuko umwami wanjye ari umwami w'abandi, kandi icyo nzi cyuko byagenda kose jewe nubwo nageragezwa ariko nimpfa nzajya mu ijuru. Arambaza ngo none se ubu kubyara ntago ngo kubyara ntabwo bigucumuza. Ndamubwira nti ntabwo bincumuza kuko abamvuga n'abanseka inzira banyura ndayizi ariko sinayinyuramo. Arambwira ati none se iyo abana babuze minerivare akabura igihe cya mituweli cyaza ukabona